Haleluya, haleluya. Twese dusoma ijambo ry'Imana. Turasoma muri Yohana igice cya 2 umurongo wa 19. Yesu arabasubiza ati, nimusenyure urusengero nanjye nzarwubaka mu minsi 3. Nimusenyure urusengero nanjye nzarwubaka mu minsi 3. 21. Ariko urusengero yavugaga ni umubiri we. Ariko urusengero yavugaga ni umubiri we. Twongeye dusome muri Matayo igice cya 26. Turahera ku murongo 59. Haravuga ngo, maze abatambyi bakuru n'abanyarukiko bose bashaka Yesu ho ibirego by'ibinyoma ngo babone uko bamwica. 61. Baravuga bati, uyu yagize ngo yabasha gusenya urusengero rw'Imana akarwubaka mu minsi 3. Twongeye dusoma hanyuma muri Yohana wa mbere igice cya 4 umurongo wa mbere. Aravuga ngo, bakundwa nimwizere imyuka yose, ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana, kuko abantu z'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi. 6. Ariko twebweho turabe Imana, kandi uzi Imana aratwumvira, naho utari uw'Imana ntatwumvira. Iki nicyo kitumenyesha umwuka w'ukuri n'umwuka uyobya uwo ari wo. Haleluya. Ubundi principe ituma usobanukirwa impamvu dukora ibintu, impamvu light team izano tukayubaha, worship team avuga ngo muhaguruke tugahaguruka, korali yaririmba tugakoma amashyi. Icyo dukora byose nyine ukabona turi kubikora nk'uko twubashye abantu bari hano imbere. Si kubw'ikindi, ni kubw'Imana ibiri gukorera muri bo. Haleluya. Niyo mpamvu twababwiye ngo really angel ntabwo bamubwira ngo akumvire, ariko Imana iri muri wowe yayumvira. Haleluya. Light team nimba baje babisengeye, Imana iri gukorera muri bo. Duca bugufi bidatewe n'ijambo ugezeho, bidatewe n'uburyo usenga, ugaca bugufi ukabumvira. Haleluya. No munsi turiga ku kantu gatoya mvuze tugiye kwiga mu gihe gito, kavuga ngo ni uburyo bwo kumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Uburyo bwo kumva ijambo ry'Imana, cyangwa se uburyo wakomeza kumva ijambo ry'Imana mu buryo budatuma rigucanga, cyangwa se rikuvanga, cyangwa se risenya imitekerereze yawe. Haleluya. Bundi itorero rirenze kuba ari ahantu duhura kugira ngo tugaragaze imbaraga z'Imana, birenze kuba ari ahantu duhura kugira ngo korali ririmbe dufashwe, ahubwo ni ahantu tuba kugira ngo tubane mu rukundo. Haleluya. Ni ahantu itorero ry'Imana ni ahantu tuza kugira ngo tubane mu rukundo. Niyo mpamvu principe ya mbere izatuma usobanukirwa ibintu byose bikorerwa hano ni urukundo. Haleluya. Birenze kuba umuntu yazaganura, birenze kuba umuntu yazakora ikindi cyose, iyo nta rukundo rurimo ntago wamwumva, ndetse nawe ntago yakumva. Niyo mpamvu ushobora gusanga ngende hano imbere ugasanga ndi kubabwiriza, ariko ibintu byose ndi kubigisha biri kubacira urubanza. Just ndi kubacira urubanza kuko mbona muri abantu maybe wenda bari weak compared uko nshaka ko mumera. Cyangwa se namwe ugasanga uko ndi gukora kose bitewe no kudakundana. Niyo mpamvu principe ya mbere nabigisha kugira ngo mwumve icyo umuntu uri hano imbere ababwira ni ukumukunda just. Haleluya. Twasomye ijambo ry'Imana. Yesu yaravuze ngo, nimusenyure urusengero nanjye nzarwubaka mu minsi 3. Musenyure urusengero ndarwubaka mu minsi 3. Noneho bagiye kumurega mu birego bya nyuma, bari kumubeshyera, niko Bible yavuze. Bamubeshye bavuga ngo yaravuze ngo yarusenya akarwubaka mu minsi 3. Ayo magambo ridi niyo Jesus yari yavuze, ariko hasi batubwira ngo urusengero yavugaga wari umubiri we. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirenze kuba ari ikintu washyira mu Kinyarwanda ngo kivuge. Haleluya. Ijambo ry'Imana ni umwuka. Bivuga ngo bumwe mu buryo bwiza bwo kumva ijambo ry'Imana ni ugukurikira umwuka uherekejwe n'urukundo. Urukundo rutume ukurikira umwuka uri mu ijambo ry'Imana, kuko uje ukumva ibintu niyo yaba ari Yesu, ibintu Yesu avuga nta rukundo ufite, rimwe. Kabiri, utakira umwuka uherekejwe n'iryo jambo, result izavamo niyi, uzamuvaho. Haleluya. Niyo mpamvu ibintu byose twiga hano kugira ngo bitazajya bigucanga cyangwa se bikuvanga, icya mbere ujye uherekezwa n'urukundo. Worship team hari ibintu bijya bitangaza, ugasanga niba worship team wenda hari uburyo
n'umunsi batakoze neza, ugasanga wenda reka mfate urugero cacana niwe muntu wa mbere mufashe umwanya we ariko bakritika. Reka mbabwire gato kuri spirit ya antikristo. Anti sida club ya anti sida turayifite hano. Ya anti ni ibintu bisobanutse ni against, sibyo? The spirit of antichrist nuko ikora. Yo nimutegeze ngo antikristo azaza ari umugabo ufite amaso 10. Spirit ye already yageze hano kare kera cyane, yageze ku isi. For what purpose? Kugira ngo destroying a body ya Jesus ariyo itorero. Bivuga ngo muzajya mwirinda kugira ngo the spirit yo kudestroying a body ya Jesus ntimukayemerere. Jambo ry'Imana mu Efeso ravuga ngo ntimugahe urwaho na ruto Satani muri mwebwe. Niba Imana ikubuza guha umwanya Satani muri wowe, nuko ufite iyo potential. You have the ability to give the devil a place in you. Hallelujah. Niyo mpamvu igihe cyose uzajya wumva muri spirit yawe cyangwa se muri wowe ku giti cyawe wumva ikintu kigupushinga, korari buriya baririmba nabi, uzajya wikweshoninga ni iki kiri gutuma mvuge. Hallelujah. Sinzi niba muri kubyumva. Ibintu byose twakora hano udasunitswe n'umwuka w'urukundo, kabiri utakiri umwuka w'ibintu tuvuga, ukakira amagambo tuvuga gusa, wagwa. Yesu ku isi yagushije abantu benshi. Harano musoma muri Bible ngo ibye birabagusha. Umunsi umwe atanga preach ihuhura abantu. Ninjye mugati waturutse mu ijuru basobanyo ntago uri ari umutima w'ubugingo bariye. Iyo preach ya destroyinza abigishwa hafi ya bose yageraga. Baragenda antiri yabajije Petero, nawe ugiye kunsiga? Umve extent Petero wundi batangiranye aho Jesus yatangiye kumubwira ngo nawe ugiye kunsiga. Bivuze iki? Igihe cyose wakira ibintu mu mubiri, umuntu wa kamere ntashobora kumva iby'Imana. Ibyo ubushiptimu yakora byose, haleluya, ibyo twavuga byose udaherekejwe n'urukundo, kabiri utakira umwuka uri behind ibintu dutanga, nta kintu byakumarira. Niyo mpamvu igihe cyose ndi kubigisha kumva ijambo ry'Imana, biri suko nta bindi bintu Imana ishaka ko mwiga, gusa ibi bintu nimutabimenya nta hantu mwagera. Ngerageza kubibasobanurira cyane kenshi kugira ngo murusheho gukura o kugira ngo mujye hasi, kuko muri Bible nayo narababwiye uzasanga ahantu bavuga ngo Imana ni izuba, nutakira spirit behind that word uzagwa. Haleluya. Icyo ndi kubabwira hano habe ahantu h'urukundo. Worship team ntibe iyo gukritika korali. Haleluya. Bitari ibyo uzaba uri kwemerera the spirit of antichrist kwikorera muri wowe, kuko niyo yaje kugira ngo destroying a body ya Jesus. Niyo mpamvu ntago tuzano ngo haguruka wowe wakoze ibi nibi, wona ukuntu uri ikigoryi, wona nta bwenge ufite, ntago ujya usenga. No, ahubwo Jesus araza gahora tuje, mwana wanjye kutagisenga. Mujya hari abantu bagira ngo maybe tuzano mvuge ngo dushwanyaguza turi strict. No. Pastor Chris no wise ministry ye neza. Ministry no kuvuga urugero nka RAJEPRA nayo nayita ministry ko ni ako sizima mu ministeri nyine ni nk'umurimo, katubyita umurimo. Umurimo Imana imukoresha abana kavaringa bose abana preaching, yabyise love word ministry, isi y'urukundo. Birenze kuba twaba spiritual, we need to love each other. Nimutankunda ntago muzumva ibyo mvuga. Hallelujah. Nicyo kintu cya mbere mugomba ku maintaininga in church, love each other. Hallelujah. Mukunde bagenzi banyu. Intege nke za mugenzi wawe ntuzirebe kugira ngo utangire uzi questioning, ahubwo uzirebe kugira ngo umufashe. Mwene so nagwa ujye kumugora ufite ubugwaneza. Worship team iyo bakoze amakosa ntago tuza tuvuga ngo akumwebwe mwaraguye. No. Hallelujah. Jesus yeretse Peter uburyo ya muhakea. Peter, urankunda? Yego ndagukunda mwana. Take care of my sheep. Niba unkunda itakunama zanjye. Niba ukunda Jesus ntago wagakwiye kuba ari we wa mbere usenya body ye. Nubwo yabiri week maguruke dusenge. Dusenga reka mbereke expression gatoya. Bina gato mwereke. Tuvuge uno mugabo uraha afite igisebe hano. Ukabona
uru rutoki rwe nirwo ruri kujya gukubita mu gisebe. Umva ibintu bamwe muri twe bakora hano bafite ikibazo, aho kugira ngo ubu wa mbere uguprotectinga amasazi kugira ngo atageraho, uri kuba wa mbere kujya gukora mu gisebe. Hallelujah. Avoid the spirit of antichrist. Iki nicyo ngo kitwemeza ko tubwira abana b'Imana cyangwa se abana bafite umwuka uyobye, nuko iyo tubwira abana b'Imana they can understand the spirit behind our word. Niyo nakubwira ngo niyo nakubwira ngo Imana ni izuba, ntabwo bavuga ngo Blaise yaguye, kuko you can understand, you can get the spirit behind amagambo mvuga. Hallelujah. Tujye gusenga gusa nyine, this is a love world. Tuzano kugira ngo tuvuge mu ndimi cyane, tuzano kugira ngo twinjoyinge love, for God is love. Hallelujah. Imana ni urukundo, ibyo dukora byose tugomba kubikora mu rukundo.